ugiye gutubwira umuhanzi ufana mu Rwanda cyangwa hanze yarwo? Ndewe ndu muhanzi bita gitoko. Ukunda kwenda indirimbo z'aba mama kandi mu byukuri abye ba mama baravuneka. Unda indirimbo gitoko ivuga ngo wowe mama indirimbo gitoko irangu ndayikunda kuko umubyara avunika nanjye ubona akabyariye nkabona uko umwana agora. Umuhanzi nkunda wo mu Rwanda nkunda gitoko. Yatubwiye ko akunda umuziki agakunda n'ibyo byo gukina filime, wowe ukunda iki? Ibije byose ndabyakira. Wowe ntabwo ufite kimwe ukunda ngo uvuge ngo iki cyonyine? Ikintu nkunda mu muziki, ikintu nkunda mu buzima kijya kinshibisha ni umupira w'amaguru. Wowe ukunda gukina umupira w'amaguru? Nkabandi mu Rwanda fana APR. Okay. Nanjye ku mutwe mfana APR. Urabibona ku mutwe? Hanyuma ku mutima ni Rayon Sport. Ufana iyihe ikipe wambaye ku mutwe? Eh, mwahuye mufana APR mwese? Ariko mise nkwanga umukeba byose ngo mise mbiba mukanya. Nzashaka ukuntu nahindura rimwe n'ibinkundira. Nzanayiratinde. Nzaza mu bukwe bwanyu narahinduye ikipe. Umufana wa APR.